ariko wari wamuhaye none se hano wa mutipe wo kuri 40 oya ese nibwo mwari mukimenyana uhita umuha wamabyi umuha umunsi wose wirirwa umuha niwe wamusabwaga n'ubundi ni wowe umusabwa kwijijisha wamabyi ukuntu waraye asazi guswera yego umva wagira ngo nibwo numva ndi kwaka cyakoze cyo kunda nawe mbora ukuntu waraye umaye nabi wamabyi we none isubi kumbura akakanya gute se ubusubo wamaye iki ukuntu biriya bintu byambabaje washaka nkwishyure nishyura wamabyi uzi ko nakwishyuye nta kivaho umva sha nta myuka wabona umva ko bavuga nta kivaho nanjye nkigize ishashi nta kivaho nkigize ishashi bino ntabwo ndi buyibure itike nahita ntaha ngize ngo ngewe nigeze nkurya ngo mani cyakoze cyo waneye umushyuwe ku buryo ntabwo uzi nk'ufite ase waje ese uri kubivuga nkahita ntekereza noneho uri kubivuga nkahita ntekereza Allah akbar nkahita ntekereza cya gituba nkumva ndasaze wamabyiwe hase kugira kigero uvuga gusa kuvuga igituba basi ariko burya mutuke muri kuvuga gutya norumva nasatse napfuye tuvuga pote kubera iki none kwa kundi mana we none hari ibintu nkunda nyine dikirimo sibyo hanyuma ugafata intoki ukajya ugira handi hejuru nabikoze nikinira ndavuga tuwabona ko atabikunda mba ndakwihoreye Allah ngiye kubona mbona ufashe ukuboko nkiriraho nahise mvuga ati ndakwishe biriya bintu si biba bimeze neza ariko urabitinya nta kigenda cyawe nawe oya birakabije ibaze ko wahise ubyanga ibaze ko wahise ubyanga bimeze fata nyine nk'uko ikintu kiryohera cyane nuzi ukuntu biriya bintu mbyemera impita ndangiza ako kanya nkikoraho hariya hejuru noneho ufite hejuru hameze neza wallahi nuko wari shayi wamaye nabi genda gaswera wamaye nabi genda numva niyo tananera umujinya tananera umujinya nabi se gute wawanze ko nani sha wamaye nabi pe ibyo ndabikubwiye sha nani bwari nabi nuko bwari umeze nk'abasazi oya ntago ngaye ibase sexy itagira bizu itagira iki itagira he akumvaga ndiho nyine niyo mpamvu wamaye nabi oya ntago wamaye nabi ubishaka nuko wari unaniwe tu mpita nanjye mbibonamo nabi umva ako ntarebe to wakoze umva nari gupfa mushyukwe nari mfite nta dogi ntaki iki irizi nta dogi ntaki ubundi se yari kujyamo n'akariya gatuba kareshya kuriya kareshya nk'umutwe wawe cyangwa kareshya nk'amazuru yawe kareshya amazuru ni harehare kareshya nko mu gutwi
Bye. uraza se muri ibi bice? Imico nk'iy'abatwa. Oya shayine maze ese uragira ngo nguterure ngushyire mu mugongo ngo nuko wamaye ituru y'iminota se buriya ni iminota ingahe we? Simbizi nabonaga wanze kuvaho. Ziba wewe wankuyeho ntumva ntabona none cyakoze cyo niba nakongera kavuga ngo umwana wanjye arapfuye. hariya nahise navuye kuzana amazi ndavuga ati karabaye. Cyakoze cyo niba nakongera kuyishyiramo nta njerekani y'amazi iteretse iruhande nahita mbikoze. Siko wansohoye nkumva naguhakanira ariko natekereza ukuntu mba nagiye kuyazana niruka paka nibagirwa ko nanambaye ubusa. Ibaze ko nibagiye ko nambaye ubusa ngeze ku muryango nkinguye ndavuga ati ntabwo bishoboka. Kwanza niwe wabimbwiye unese ugiye wambaye gutya? Umuhungu niyo yari ari hanze ari koga. Yari atarasohoka ubanza. Wambaye ibibiri wabyeka ko umwana. Shana izina ry'Imana ntakubeshye nta mafaranga mfite ariko hari umuntu ntegereje ugiye kunyohereza amafaranga wumve ngo nanjye ndataha nteke inyama indye n'ubugari ni kuko ndashonje kandi nta kintu numva nshaka kurya inyama n'ubugari n'udushyimbo. Inyama n'ubugari z'amafaranga yakura. Hari umuntu uri bunyoherereza 10 nasohoka mu kazi ariko nawe niba akazi kabaye akazi ariko siko aya mafaranga nayasubije cya kinyendaro noneho umugore we yabyutse amamagara aryo je yamamagaye turi kumwe yaramubuze yamuburiye irengero kuva cyagiye ntago arataha. Ubu yarayamaze yose na telefone nticamo zose ubu na telefone wabona barayiriye ndagaswe cyangwa yari yarahangayitse ejo yaramamagaye ndavuga ati naribi ninjya mu marange ndakurebera ngiye ndamubura na mu gitondo abyuka amamagara mu gitondo cya kare nta wandangira ndasusa ari hehe kandi wese twasi hari kwa gatatu cyumwe hari ku cyumweru wa mbere bigeze ku minsi mike. Umugore n'umugabo mani n'abana mu nzu adataha icyo nyine se ku cyumweru byonyine yagiye. Ese harya cya gikobwa bari kumwe ko cyampaye nimero usiko ntayisevinze sha harya yari yanditse yari 82 Igo ko numva yambwiye 82 nkahita mvuga ati ngo ariko ni 079 umva reka iyi nimero nyishake kwanza ndikumva ni sensara bici siki mushyuko waranyicishije ukaba uzagenda ejo mu gitondo usiko nahita ndwara impyiko. Sawa. Halo? Ni umuntu wari umamagaye. Iki? Iki nyine? Umenya amatwi noneho urayarangije uri mu biki? Kuri kumena amatwi uri mu biki? Uri gusakuza reka nkureke. Ndi gusakuriza he? Uri kumena amatwi ntumbaze niba uri koza ibyombo. Kandi mpagaze hanze. Oya uri mu biki? Ahubwo yakugira naho sinzi. Nabyo ntumbaze numvaga wagira ngo uri koza ibyombo. Ndarengana. Wapi? Umva ndategereje. Umamagare nawe turi kuvugana. Arambwiye ngo niba ngagiye ngo gufata imodoka ngajyane ngasiga umuntu kwa muganga ngahita azi Nyamirambo. Ni wa wundi waraye mbeshye Blaze nijoro. Ni wa wundi waraye mbeshye Blaze nijoro. Blaze?
nibi staff uretse ariko nanjye bikunze ibintu bihiye vuba nahita yatetse shawa isuza kandi kwera imboga ngenda ndabona zinahari yego uri wenyine wanyu ubwo wayisuza watetse mva I can't wait kukubona kabisa umva ariko banza wumve kondisiyo imwe yonyine nyivuge nta bintu byo gutinda kuma ngo nyicishe umushyukwe mumeze hashira nta bintu byo gutinda kuma biriya bintu byo kuma nenda gupfa umva niba ari ako kanya ukinjira tuhita dutangira igikorwa ku buryo dukora nk'udusaha nka 15 nk'udusaha banza wumve nk'udusaha 3 tukahita twiruhukira tukiganirira ibindi iki shangiye ntago ndo kumara iminota 30 cyangwa 40 rwose ijyo mbabarira gusa ubwo 40 man nibura 40 ibigomba kuba poster imwe gahoro gahoro twiganirira na wa munwa wawe nijoro wari ufite wakurenze mva ku buryo duhindura tukajya ku yindi nabwo tukiganirira gahoro gahoro nta bintu byo guganira nawe usigaye kiri umuntu nari bijyanye byihore warakaye njyewe sinyapfa kurakara shirani njyewe ntabwo ari ibintu byanjye abantu ese ahubwo uramvugisha ryari mu kanya ryari shuka sawa